nihasingizwe Imana, nihasingizwe izina ryayo ritagatifu, nihasingizwe Yesu Kristo Imana rwose n'umuntu rwose, nihasingizwe izina rya Yesu, nihasingizwe umutima we mutagatifu, nihasingizwe amaraso ye matagatifu rwose, nihasingizwe Yesu Kristo mu isakramentu ritagatifu ry'Ukaristiya, nihasingizwe Roho mutagatifu umuhoza, nihasingizwe umubyeyi w'icyubahiro w'Imana Bikira Mariya mutagatifu, nihasingizwe ubutasama mu cyaha bwe butagatifu, nihasingizwe ijyanwa ryo mu ijuru rya mwimakaje, nihasingizwe izina rya Mariya umubikira n'umubyeyi, nihasingizwe Yozefu mutagatifu umugabo udahinyuka, nihasingizwe Imana mu bamarayika no mu batagatifu bayo.